Nyagasani Yesu nabane namwe. Amen kandi mukorane. Amagambo yo mwivanje ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe imvuze mwese abona toye ndabazi ariko ibyanditswe bigomba kuzuzwa ngo dusangira umugati niwe wanteye umugeri. Mbaburi hakiri kare bitaraba kugira ngo umunsi ibyo byabaye muzemere ko ndi uriho. Ndababwira ukuri koko uwakiriye uwo ntumye nijye aba yakiriye, kandi unyakiriye aba yakiriye uwantumye. Iyi ni Ivanjili ntagatifu. Bavandimwe, Ivanjili iradushyira ku munsi wa kane mutagatifu Yesu amaze koza ibirenge by'intumwa ze. Arasa n'utanga igisobanuro ndetse mu marenga cy'urugero bahaye. Turibuka ko yamaze koza ibirenge by'intumwa ze akongera kambara wa mwambaro w'icyubahiro yari yikuyemo, akambara itaburiya, yarongeye yambara uwo mwambaro, noneho afata ijambo. Rya jambo rishyigikiwe n'igikorwa n'urugero yari amaze kubaha nibwo rizafata, nibwo rizahama. Ati munyita shobuja n'umwigisha, ntabwo mwibeshye ndiwe koko. None rero ni muri ibyo nanjye maze kubakorera, namwe mujye mugenzerezanya mutyo. Gishobuja n'umwigisha wanyu dore mbogeje ibirenge, namwe mujye mugenza mutyo. Agakomeza rero agira ati nta mugaragu usumba shebuja. Niba shobuja agenje atyo, wowe mugaragu, wowe mwigishwa, ushobora kugenza ukundi kutari uko nguko? Kandi ngo nta n'intumwa isumba uwayitumye. Niba mbahaye uru rugero, niba mbakinguriye inzira, mumenye ko nta yindi niba mushaka kwitwa banjye. Ariko ibi ntabivuga gusa ku bijyanye no koza ibirenge by'intumwa ze, ahubwo arabivuga no kubigiye gukurikiraho no kubigiye kumubaho, ko inzira y'ububabare ayitangiye ayifunguye, kandi ariyo bagomba kumukurikiramo. Nabo bagomba kwakira uwo musaraba, nabo bagomba kwakira ibyo bitotezo, nabo bagomba kwakira urwo rupfu kugira ngo bitwe by'ukuri abigishwa ba Nyagasani. Bavandimwe, Nyagasani Yesu natwe n'icyo atubwira, kandi arasoza aduhumuriza avuga ko hazadutuma hose. Bagomba kutwakira, bagomba kukwakira nka Nyagasani ubwe. Niba utwaye ubutumwa bwe, niba ugiye mu izina rye, akaba ari igikorwa cy'urukundo, igikorwa cya kivandimwe, igikorwa cyo kwigisha, menya ko uzakirwa nka Nyagasani ubwe. Ntugacike intege rero. Yanyuze muri ibyo byose bikomeye by'ibitotezo kugira ngo tumenye ko yateguye imitego yose mibi yatuma tugira icyo tuba. Twakira ubwo butumwa kandi dukomezwe n'uko tuzakirwa mu izina rye. Twoye gutinya. Witinya. Niba hari ubutumwa wumva bwakunaniye, niba hari aho ushaka kwerekeza, niba hari ijambo ushaka kubwira mugenzi wawe, inshuti yawe, umuvandimwe wawe mukorana, ukumva urababwa, utarumva ko mwivangiye mu bintu, arumva ko mwivangiye mu buzima, kandi uruzi ubuzima bwe bugenda bujya hirya y'ubuzima Kristo ashaka,
witinya ambara imbaraga za Kristo, menya ko ugiye mu izina rye atari mu izina ryawe, maze ukunda usohoza ubwo butumwa uyu munsi wumva utinya. Nyagasani Yezu nabane namwe.